ira kiyovu yari ntabwo aherukaga ikinono ubizarye kinono n'ukuri kw'Imana gasombe umva ariko kibazo nuko ishobora kuzagaga tuzayihaya yagaze kuko baturutse ibyumba bacuruza inkono twe twaje ducuruza amata ikipe ya Muhanga itegubira kuri kimwe ni match mu byukuri nabwo mutsinze gusa nkaho mutunguranye ni match mwabanye gute okay muvandimwe turimo turasatira amakipe ari imbere yacu biduhaye imbaraga zo kuzahura na Kiyovu turi motivasiyo tutari hasi kuko Kiyovu yatsinze bitanu twe dutsinze bibiri nk'ikipe nkuru nka Rayon Sports tuzaza turi furu mugogo dushaka guhangana na Kiyovu dushaka amanota dushaka gusatira ikipe ziri imbere ikipe champion turashaka kudefenda igikombe cyacu kandi byo mbikubwiye hano nushangiye kugutuma kuri Kiyovu yibwire ati Rayon Sports ni ikipe yaturutse mu ntara yaje guhaha mwebwe banyamujyi dufite imbaraga kurenza abaturutse hari Nyanza twe turashaka amanota atatu ku cyumweru kandi Emedi yaba umutoza wa Kiyovu twebwe abareyo turashaka igikombe cya shampiyona mbere twatsindwa n'ikipe nkuru twatsindwa na APR dutsindwa na Kiyovu dutsindwa na Mukura dutsindwa na Police ariko turaza tugerageza kuzitsinda zose roturu ubu ngubu none ntago ziradutsinda tugeze mu rugamba nk'abareyo murimo muratsinda match mwatsinze mumaze gutsinda match bigira imudakomveka musa nkaho mu gitego mu gikesha Akoze cya tatatu aho gakire kintu nakwibwira abita bamukeba atari bamukeba aribo bayova ndababwira ngo Bugesera batsinze ibitego bitanu nta gari Rayon Sports ahubwo icyo nabagira batwitegure turaje tubatsinde urabona ko umukeba APR ariwe mukuru iturusha amanota atatu ni ukuvuga ngo twe turashaka gutsinda Kiyovu tugasatira izindi kipe ziri imbere tukava kuri mwanya w'inyuma ruvu yanga muvandimwe ruvu yanga icyo nakubwira cyo ubu nibwo dutangiye shampiyona kuko urebye amakipe tuba duhanganiye ibikombe Muhanga ntago irimo ariko nyavuga amakipe duhanganira ibikombe Muhanga ntago ibirimo nyavuga amakipe duhanganira ibikombe Kiyovu no nubwo itarimo nubwo yibyira ngo ninsi itari ngo yatwakira umujyi wa Kigali ariko ntago ariyo yatwakiriye turi ikipe nkuru Rayon Sports turi macuwa icyo nakubwira cyo ndavuga nka za polisi ziza ntago ziratwara ibikombe ntago ziza ibikombe icyari cyo nubwo ziza zihangana ariko ntago ziza ibikombe icyari cyo polisi ni ikipe nkuru turayubaha APR ni ikipe nkuru ariko ubu ni ubutumwa ubundi umwaka ushize nibo warabonye nkanye nyamashe cyo nakubwira nibo warabonye umwaka ushize utwara igikombe umuntu utanga uyu nguyu ahantu bigoranye niho twakuraga amanota naha ngaha urebye kuri gicumbi ntago wumvaga ko ari ikipe yaza ngo itwitende ko kuri atuyetse n'igitego kimwe urebye kuri Muhanga ntago ari ikipe nk'iyaza ngo dukubite igitegure mu izamu ryacu turi macuwa turi amakipe turi ikipe nkuru yo muri za 63 niba ntibeshye simbiza ariko Rayon Sports ni ikipe nkuru icyo nakubwira cyo ikipe ishaka igikombe isaha ku isaha isegonda ni nk'urupfu iragukubita ikagukuraho amanota hanyamaje cyo nakubwira cyo mpaye ubutumwa Kiyovu yo ku cyumweru mpaye ubutumwa polisi na urabizi ni kwa kangahe ni kwa gatatu simbizi kadusoroza kuri kagoma twumve murakoze muvandimwe ruvu yanga ngiye cyo navuga kuri Rayon Sports yacu ni Rayon Sports ni ikipe ifite izina hano mu gihugu ikipe ikina abantu bari bashonje bagahaga bakarya bagahaga bakanywa bagashira ibyaka eba n'umumotari atahana ikofi Rayon Sports rero ira Kiyovu ntabwo aherukaga ikinono ubizarye kinono n'ukuri kw'Imana gasombe umva ariko kibazo nuko ishobora kuzagaga tuzayihaya yagaze kuko baturutse ibyumba bacuruza inkono twe twaje ducuruza amata umva ko rero twe tubarusha tekinike ukuri kw'Imana ahubwo bambwirire bazaza abasifuzi bazi gusifura amace batari babandi bapacapaca batazi no kuvuza ifirimbi banayivuza bakavuza ifirimbi bayicuritse abasifuzi urakoze ruvuya nkanjye sitare
ibintu abasifuza ko dukwamo shampiyona y'u Rwanda ntago byoroshye barimo baradukasa cyane nka Rayon Sport badashaka ko dutsinda ubundi twege baratuzeze iki hari deni tubarimo ngo tubishyure bihangane basifure neza dukira umupira uraryoshye bazanya abatoza babishoboye bazana abakinnyi babishoboye n'abarubite ni batubanire basifure neza dukina umupira bo kuzana amaranga mutima yabo bitubihiriza shampiyona abantu bashyizemo amafaranga menshi amakipe yashyizemo amafaranga bazana abakinnyi bakomeye bazana abatoza n'abarubite ni bagerageza bashema kabaraga bareke kuzana amaranga mutima murakoze cyane ikintu nabwira Ahmed birahi haje cyo kujyana vuvuzera kuri radio twebwe abareyo nago tujyana amagambo cyane kuri radio ibikorwa nibyo bijya mbere ariko icyo nabugezaho kuri ni bitego bitatu kuri kimwe nta kindi cyo navuga kuri Kiyovu bo nibacuruza umunwa twe ducuruze babo dukina gapira dushwanyaguze bari muri bya bigamba nka yakipekera avuga ngo bisi yariyo yapfuye tugacenga mace tugacenga dukubita ibitego dushwanyaguza abandi bari muri bisi yariyo yapfuye tukarinda dutwara igikombe tukabaca amanota 14 tukayakuramo tukarenzaho arindwi nabo nibakomeze bacuruza urunwa twe tuzabereka bari cyari cyo murakoze cyane Pedro Fernandez ikipe ya Rayon Sport mumaze gutsinda ikipe ya Muhanga ariko ku buryo no match yari ikomeye cyane nge icyo nkubaza nk'umuntu ukurikirana Rayon Sport hafi gutsinda ikipe ya Gicumbi mu buryo bugoranye gutsinda ikipe ya Muhanga mu buryo bugoranye ni Rayon Sport umuntu yasubiye inyuma cyangwa n'amakipe ubwo muhura akomeye ngira ngo ruvuyanga nawe nk'umutekinisi urabibona match ya Muhanga itarangwe n'iya Gicumbi maze ya Gicumbi bakinaga basa n'abo bashaka kugira ngo badefande bashaka kugira ngo bareko byibuze banganya ariko iyi match y'uno munsi ibya bitandukanye turashimira abantu mu Muhanga ko bafunguye match bafunga umukino twakinye niyo mpamvu wabonye ko abaye nikosa nyine hakabaho yuko batera penalty nyine byumvikana ariko igitego cyame twakibonye abakinnyi baje bashaka gukina gusaje kuba mu gudukura mu nkokora mu bijyanye na nira penalty bonetse ndetse na carte rouge abakinnyi bakina bake ariko bakina bake abakinnyi 10 ku bakinnyi 10 mu buryo umukino umwe mu kibuga bakomeye cyane cyane iyo uri gufite n'umutoza nkuri ya Abdu nawe uzi kureba uburyo ikipe ihagaze imashi zatandukanye rero zatandukanye na Rayon Sport hasi ahubwo Rayon Sport abakipe menshi azayayikaniye Gicumbi byo birumvikana kamarade arashaka n'umutoza wasigariyeho ushaka kugira ngo nawe arebe uko bazamuha ikipe abakina bo burya ba Gicumbi aravuga ati twebwe amahirwe yacu nuko twareba amakipe azatugura uyu mwaka ku kipe ni ya nyuma nta namahirwe ifite kugira ngo izave ku mwanya wa nyuma so ibyo byose rero ni ibintu mu mibare wajya kureba ugasanga hari impamvu kugira amakane Rayon Sport kandi kugira ngo umutoza yigaragaze ko yitwaye neza nuko atsinda Rayon Sport nabira byuko yajya atsindwa kimwe nabyo arimo arabyitwaza murabizi ko n'umutoza ukomeye natsinzwe kimwe urumva so ni ibintu rero Rayon Sport igomba kumenya kandi ibintu biri mu mitwe y'abakinnyi n'umutoza twayimubwiye yuko ikipe yose ikina Rayon Sport iza ari finale niyo mpamvu rero Rayon Sport ntabwo iri hasi ahubwo Rayon Sport ni ikipe iza amakipe bayikaniye kandi ikabyitwara mu neza Kiyovu Sport ku cyumweru ku isaha ya 12 umukino kenshi abantu bahuruye bavuga bati mu by'ukuri ni amakipe y'amakeba Kiyovu Sport baba bavuze ba Ahmed ndetse n'abandi basaza bo muri Kiyovu Sport uyu mukino murawitegura gute ese ntabwo ushobora gusaba kuri iki ngira ngo iyo ugiye kuvuga Kiyovu burya kenshi twe tuvuga amagambo makeye rimwe na rimwe mba mbona bo bavuga nta feri witwa Ahmed yavuze nta feri bayashyiramo rimwe na rimwe yuko umugani yavuga ati bamubwira n'abasaza no kugira ngo basetse bagarurwe ukuntu bagarumwe agatege ariko ntago najye navuga amagambo nka Ahmed ko Rayon Sport ni ikipe ifite abafana bari mu rwego rutandukanye dufite abayobozi bakuru b'igihugu bafana Rayon Sport dufite abantu bari medo bamuha hagati abajene nkaba bakora mu mabanki n'ahandi hatandukanye twiyana abafana basanzwe nabo dukeneye kugira ngo tufane ikipe yacu tubihuriyeho ntago nababwira amagambo menshi kubaza ndabizi kubaza turusha amagambo ariko icyo tuzi neza nuko Rayon Sport izagaragaza ibikorwa hano ku cyumweru nubwo tugize ibyago tukunda carte rouge ariko abandi bakinnyi bazasimura umunani barahari twebwe tuzaza tuze gutwara amanota yacu gusa rwose promise turayibahaye nibashaka bajye muri banki bikopeshe amafaranga tuzayabaha rwose Rayon Sport ni ikipe twatanze mu mujyi Rayon Sport ni ikipe y'abana kuri twebwe ntabwo uyu mujyi bawuzi neza turabakosora kuri iki mujyi ngo tubereka twari twebwe bakavukira ngira ngo uruvuyanga ni byiza ahubwo wowe sinzi igihe wazi i Kigali ariko ibyo byose nzi ko wasikanye n'abayobozi benshi nabo bari kugenda bayivamo ubu rero ibintu bigeze abitwa ko ngo batangiye umujyi wawurimo bawusohotsemo ahubwo ubu ngubu twebwe turimo turi stable nka Rayon Sport nubwo Rayon Sport itavuga ngo ni Kigali gusa ariyo mu Rwanda hose twe nta kibazo dufite abo bavuga ngo twabasize mu mujyi rero uzabaza aho gituye inyama na montage kuzamuka baza banyirayo none se cyaka kakajagari twebwe ntaho bihuriye twebwe abadutanze mu mujyi ibyo ni amateka kandi burya umugabo yivuga ibigwi afite ntabwo umugabo yivuga ibigwi nari umugabo ntabwo yabwiye intebe muri makeye mutsinze ikipe ya Muhanga
ubutumugendera no habariye mu bari mu mujyi wa Kigali abari hanze y'umujyi wa Kigali mu ntara kugira ngo komuso gucyumwe muzaze mufutanye rugamba no we ubutumugendera mu president ngira ngo bere na mbere ka tubanze tubwire mu muhanga ngo pole sana buriya muhanga ni ikipe ntacyo dupfirega ntacyo dufara muhanga rwose mwihangane kandi mwakije umupira mwiza ndetse nge muhanga buriya nayifata nka nkuko za kipe ya perifata marine ko ari petit frère wayo natwe muhanga twafata ko ari nk'abavandimwe ndumva nta kibazo gihari ndetse kandi urumva n'umukinyi baduhaye ya kipe ya police yitwa ngo bya bintu naho batsinze igitego naho zengana na president wa muhanga avuga ati nubundi ko turabatsinda n'umukinyi wanjye kugira agatsinda iwanjye urumva ko dufitanye ubucuti bwa kera kandi nta nubwo buzashira ni zira ko buzagaruka gusa abafana bari basubiranye ku urugamba rukomeye kandi nkunze kwivuga ko umugabo yigira yakwibura gapfa biravuga iki rero biravuga ko muri numva ya mahindu nongiye kubashimira ko bari beme bakaza gufana ikipe yabo nabo yivura yabujije ariko iyo ku cyumweru nibishaka bizagende gute twebwe turashaka kugira ngo hano muri no stade Nyamirambo icyatsi kizaba gikiye uburu numwe ruziganze kuko nabyo babyitwaza ngo dukwiye dufite abafana benshi afara yakivuta urabazi uko bangana turabazi imikino maze bikibagikira turabazi fari club zabo turazizi abarimo umubare barimo turawuzi natwe ibyacu turabizi bamba barire ku cyumwe tuza hangaha inyamirambo nabonye bari bashatse kuzura amasaha ninjoro ibyo nta kibazo biduteye tuza ari inyamirambo uburu numwe bwiganze hanyuma dukora akazi dufatanyije n'ubuyobozi ndetse n'ikipe yacu na staff muri rusange kugira ngo tutware amarota yacu amafaranga tuzayabahe rwose buryo umuntu niya tagusaba ushaka kubona kubona ko icyakeneye ariko twe dukeneye amanota 3 kandi twe tugomba gufatanya kugira ngo tuzayabone murakoze namwe.